mu gakiriro ka kijyambere ka Rulindo bafite ikibazo cy'umuriro udahagije ku buryo ngo bamwe batangiye no gutekereza kukavamo. Aka ni agakiriro kagizwe n'ibice bibiri aho bagakoreramo bifuza ko buri wese yashobora kugira mubazi. Ibindi kuri inkuru turabyezweho na Karixte Kaberuka. Ni gice kimwe cy'agakiriro ka kijyambere ka Rulindo gikorerwamo n'abakora sudile. Abasaga 10 bari gukoresha mubazi imwe ariko ngo birabateza igihombo. Kibazo dufite ni cya cash power kubera umuntu abaragura umuriro akawugura ari benshi nk'ubu nge ntakoze hazamo imbogamizi. Nimba ngiye nagura umuriro wa 500 ntakoze ntagaba ari byo. Nuvuga ngo tugateranye ngiye nakora kano ka senki sabikanga. Ubwo naka kuguza w'igihumbi nka usiga murumva bari ikibazo kuri. Ari zi cash power twarazisabye akarere katubwiye ko ngo baratubwiye ngo ngengo y'imari ngo yakora yari gukora akagakiriro ngo yarashize. Tubazi se twebwe ko tutakwigurira cash power kandi kano gakiriro ari aka leta. Cash power nge nagenda nkayigura nkayishyira mu kibanza cya leta gute. Baravuga ngo bari kubitekerezaho ngo bazadusubiza. Bari kutuzana amasezerano ngo dusinye amasezerano yo kwishyura ibibanza. Twabaze ibyo twabasabye ko mutabikoze muratwishyuza iki natwe ibyo twabasabye kugira ngo nkamwe banyiri ibikorwa mu biduhe byuzuye. Ntibyuzuye ahubwo muri kutwishyuza bitaruzuye. Ikindi gice ni gikoreramo ababaza ibikoresho bitandukanye. Ababo bahagaritse akazi kabo iminota 30 kubera gusiganira kugura umuriro. Nk'ubu izi mbaho hano ku ruhande nagomba kwakutisha imashini. None umuriro washize. Ni gihe rero bakibisigana ku Burundi ngiye ubu ndahagaze. Bityo cyagiye nagomba kuzuza uyu munsi ntabwo kiruzu. Bityo rero umushahara nagomba gukorera ntabwo uruzu. Mugenzi wawe agiye kubaza nk'imbaho 10 cyangwa 20. Ubwo na wa muri biba ngombwa ko awukoresha kubera ko cash power ari imwe. Bigasanga n'imbogamizi rero. Abakorera muri aka gakiriro bose barifuza ko buri wese yahabwa mubazi ye. Mu rwego rwo kubafasha kunoza imikorere yabo ya buri munsi. Twifuza yuko bwose baduha cash power. Cash power bwose zikaboneka. Buri muntu akagira cash power akavuga ati cash power wanje umuriro ushizemo nkawuguriramo undi nawe akaguriramo uwe. Mbese tukavuga ati nimba umuntu afashe ikibanza ukwe akabona na cash power ye. Umuyobozi w'akarere ka Rulindo Mukanyirigira Judith havuga ko iki kibazo bakizi ndetse bari gufatanya bya hafi n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG kugira ngo hongerwe mubazi muri aka gakiriro. Icyo twarakibonye turanabasura turaganira na REG nayo bwa yarahageze. Hari ibyo rero turimo tuganiraho nk'inzego hagati yacu na REG ndetse tukareba n'ikintu n'icyo uburyo twakidukemura ikibazo ngira ngo turabashakira igisubizo kandi vuba, ariko n'ikibazo tuzi. Ubwo rero twamaze kubona ko ukuri ari kuri abantu bakoreramo bigaragara ko buri wese arishakira cash power ye. Twamaze kubibarura ni cash power 18 zizakenerwamo ngira ngo byose nibazo turimo dufatanya n'ikigo kibishinzwe kugira ngo dushake igisubizo. Mu kwezi kwa karindwi uyu mwaka nibwo agakiriro ndetse n'isoko bya kijyambere byatashwe bikaba byaruzuye bitwaye amafaranga y'u Rwanda asaga miliyari imwe n'igice. Karixte Kaberuka mu karere ka Rulindo.